Jewe nitwa Nizurugi Ruden. Abavuka mu kagari ka Gatovu umurenge wa Kigemba kare ka Gisagara. Jewe murumuna wanje yaje kurwara afatwa n'indwara tumujyana kuri Centre de Santé itwegereye ya Gikore bahita batutransfera tujya kuri hôpital ya Kibirizi tuhageze naho baradutransfera uwo munsi umwe tuhita tuza hano tuhageze hari saa kumi n'ebyiri za nimugoroba ubwo duhura n'abaganga baratwakira batunyuza hamwe na hamwe n'itwari tunahazi ubwo muri uwo munsi narabwiriwe ndabura birumvikana bukeye bakanyohereza batijya kufotoza gira gutya ntari ntarahasobanukiwe nkabikora noneho nimugoroba ubwo urumva narongeye ndabwiye ku bw'amahirwe mbona umuntu nari nahari amaze gusobanukirwa araza ati mfashe ari nijoro nanone nyobora ubwo ndamuyobora ubwo yampaye iki yampaye amafaranga 200 nyagura akagati hariya muri kantine ngura n'akantu urisha ubwo burije burakeye umunsi wa gatatu niho abo mu rugo babimenye bangera nyuma yaho njya mu bitaro ndarwara ubwo nkomeza guhura n'ikibazo cy'abantu batangiraho neza kubera ko baturuka kure ubwo nza kubiganira n'umuganga noneho arambwira ati nimba ari uko bimeze reka nkwandikira agapapuro uzamanuka hariya ku gikoni atura hasi ntoya uzayobose bazakwera ubwo naramanutse kuko muganga aranyandikira agapapuro bo arakama ati uzakamanure uzahasanga umudamu w'inzobe munini uzakamuhera ubwo hari mu gitondo agapapuro ndakamuhereza ku bw'amahirwe mbona kuri uwo munsi mbonye igikoma bati na saa sita kuza gufata ifunguro kugeza kuri isaha rero ndacyashima abagira neza sinzi abari bo imba ari mwebwe imba ari abandi ndacyashima kuri isaha nanashimira n'Imana yabahaye ubwo bumenyi n'ubwo bufasha kuvanaho abantu murakoze.